Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Gice cyacu na gatandatu umurongo wa 29 gusa dusenga Imana. Mwami Yesu tugushimiye duhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe, bidubane natwe kandi utwigishe, kandi buri wese uriteze amatwi n'abazabyumva nyuma bose ndabasabye kugira ngo rishone ubuzima imitima yabo, kandi buri wese ndamusabiye kugira ngo wite ku byifuzo bye, afite ibyifuzo Mwami Yesu babere igisubizo. Kandi abarwaye ubakize mu izina rya Yesu mbayigushimiye. Amen. Haravuga ngo Abrahamu aramubwira ati bafite Mose n'abahanuzi babumvire. Iyo jambo tugiye kuganiraho nonaha ni ijambo ubona ko ari gufi cyane ariko rifite ubutunzi bukomeye cyane. Ni ijambo twabaga umuntu uravuga ngo umugani w'umutunzi n'umukene. Iyo ndagasome nk'imirongo mike cyane kugira ngo mwumve igitekerezo cyabo byavuye ngo hari umutunzi wambaraga imyenda y'imihengeri n'iy'ibitare byiza iminsi yose agahora adamaraye, kandi hari n'umukene witwaga Lazaro wahoraga aryamye ku muryango uwo mukire umubiri we wuzuyeho ibisebe, imbwa nazo zarazaga zikamurigata mu bisebe, kandi yifuzaga guhazwa n'ubuvungukira buva ku meza y'umutunzi. Bukeye umukene arapfa, abamarayika bamujyana mu gituza cya Aburahamu n'umutunzi nawe arapfa arahambwa. Ntabwo nsoma amagambo yose, ariko ubwo nyine umutunzi yagiye ahantu hatari heza, noneho Lazaro cyangwa se umukene ajya mu gituza cya Aburahamu. Aya ni amagambo yerekana ko iyo tuvuye mu mubiri, iyo dupfuye tujya ahantu hatandukanye, abapfuye bizeye Yesu barakijijwe barizeye Umwami Yesu urwango kwihana n'ibyaha byose, kandi no kwemera ko Yesu yapfuye ku bwabo, abo ngabo bajya mu gituza cya Aburahamu. Abanze kwemera Yesu muri ubwo buryo bajya ahantu babarizwa, ni ugusogongera, bajya ahantu basogongera umubabaro ko igihano nyakuri ntabwo kiraza, ariko batangira gusogongera ku mubabaro w'ibyo bazabamo mu gihe cy'iteka ryose mu buzima bubi. Aha ngaha rero uwapfuye ari umutunzi yari gusaba ngo hagire abazuka, noneho ngo bajye kubwira abavandimwe be bababwirira mbese babigishe bakizwe kugira ngo be kuzamusanga aho hantu yari ababarizwa. Aburahamu abwira uwo mutunzi ati oya, bafite Mose n'abahanuzi babumvire. Niko Aburahamu yamubwiye, bafite Mose n'abahanuzi babumvire. Ubundi Mose iyo bakoresha uburyo bwo kuvuga gutya baba bashaka kuvuga ibitabo bitanu bya mbere bya Bibiliya n'ibyanditswe na Mose. Ubu ni itangiriro kuva Abalewi kubara gutegeka kwa kabiri, itangiriro kuva Abalewi kubara gutegeka kwa kabiri, ibitanu byanditswe na Mose. Noneho kugaruka hino ni ibitabo by'abahanuzi, ubwo
bese shatse bakomeza itangiriro kuva abalewi kubara gutera kwa kabiri Yosua abacamanza Rusi Samweli wa mbere Samweli wa kabiri abami ba mbere abami ba kabiri byo kwa mujyana muri kwa kabiri Ezra Nehemia Esteri Yobu Zaburi imigani mubwiriza indirimbo Yesaya Yeremia Maganya Ezekiel Daniel Hosea Yoni Amosi Obadia Yona Mika na Wamuha Bakukize Fanaya Hagai Zakaria Malakia ubwo ni bitabo byose bya bibiliya. Ariko icyo nshaka kuvuga aha ni uko Yesu mbese Aburahamu yashatse kwereka uyu mutunzi ko mu by'ukuri abasigaye ku isi bakiri bazima bafite ibikenewe byose kugira ngo babashe gukizwa. Iki gihe Aburahamu avuga ibi ngibi hari hataraza nyine isezerano rishya ubwo Matayo Mariko Luka Yohana ijya kubwira intumwa gukomeza. Ariko nabyo biza byunganira cyangwa se bikurikirana n'ibi ngibi byose biri hamwe mbese mu by'ukuri ijambo ry'Imana riba ryuzuye kuko n'ubundi isezerano rishya riza risobanura ibya kera ntabwo riza rivuguruza ibya kera ahubwo riza risobanura mbese risobanura ibya kera mu by'ukuri biruzuzanya ubwo rero ni ukuvuga ngo Aburahamu yashatse kuvuga yuko abantu bakiri bazima bafite ibyuzuye bafite ibyangombwa byose kugira ngo bakizwe ntabwo bakeneye ko hari uwazuka kuko hepfo aravuga ngo Aburahamu aramubwira ati bafite Mose n'abahanuzi babumvire n'abati oya sokuru wa Aburahamu ahubwo nihagira uzuka akabasanga bazihana. Aburahamu aramubwira ati niba tumvira Mose n'abahanuzi ntibakwemera naho umuntu yazuka. Urumva ko nubwo umuntu yazuka ntabwo yakwemeza abantu umuntu afite urufunguzo rwo gukizwa bitegereze mu mukumvu wazutse. Abakozi b'Imana turiko twigisha ijambo ry'Imana abakozi b'Imana cyangwa se abakijijwe mwese mwirirwa mwigisha ijambo ry'Imana mufasha abandi mu buryo bw'ijambo ry'Imana burya muri gukora umurimo uhagije kugira ngo ababumva bakizwe. Ntabwo hakeneye ko abantu bazuka ntabwo hakeneye ko abapfuye bazuka kugira ngo bemeze abazima oya ntabwo abazima bazemezwa gukizwa n'abapfuye bazutse ahubwo abazima abantu bakiriho bazemezwa no kumvira ijambo ry'Imana ko riruzuye kandi harimo byose kugira ngo umuntu abone agakiza k'Imana. Uyu munsi rero turabatangariza yuko isi ifite ibihagije mu ijambo ry'Imana ku buryo umuntu wese ubishatse yakizwa. Turatangaza Yesu wapfuye akazuka. Turatangaza Yesu wapfuye kugira ngo ibyaha by'abantu bose bite agaciro. Ariko ibyo ngibyo bigira akamaro gusa urupfu rwe no kuzuka kwa Yesu n'amaraso ye y'inubwo bigira akamaro ku muntu umwemeye. Iyo utamwemeye ngo umujinya w'Imana ukomeza kuba kuri wowe. Ariko iyo wemeye Yesu umujinya w'Imana ukuvaho. Cyangwa se ibyaha byawe bitagaciro ibyaha byawe bikurwaho n'amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu ahanagura ibyaha by'abamwemera bose. Ubwo rero ntabwo isi ikeneye abazuka ngo baze kwigisha ahubwo twebwe nitwe turiho ngo tubwire isi yemere Yesu ikizwe. Nitwe turiho kugira ngo tubwire abantu bemere Yesu bakizwe. Ntimutegereze abazazuka ni twebwe cyangwa se abakozi b'Imana cyangwa se abakristo abakijijwe mwese ni mwebwe bafite inshingano yo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza bw'agakiza k'Imana kabonerwa muri Yesu Kristo. Abantu bakakemera abantu bakemera Yesu abantu bakagira Yesu mu bugingo bwabo abantu bakihana ibyaha bakamera Yesu babona ibyaha byabo bakamwemera nk'umukiza uko yabapfiriye bakabona agakiza k'Imana. Ntimutegereze abazazuka ahubwo mwemera abariho bari kuvuga ijambo ry'Imana uyu munsi. Mwemere ijambo ry'Imana mwemere Bibiliya uko yanditse kuva ku itangiriro kugeza ku byahishuwe. Ahangaha harimo ijambo ry'Imana ryuzuye yaguha agakiza k'Imana. Bibiliya ni ijambo ry'Imana harimo ibikenewe byose kugira ngo ukizwe. Uyu munsi turatangaza ngo umuntu wese uri kumvira ijambo yemere Yesu. Turabinginga mu izina rya Yesu ngo mumwemere mu bugingo bwanyu, mwemere Yesu yinjire mu bugingo bwanyu, mwemere Yesu azabahindure mu mutima, mwemere Yesu aze muri mwe aturemo abemo, mwemere Yesu abe umwami n'umukiza w'ubugingo bwanyu,
mwemere Yesu abe igitambo cy'ibyaha byanyu. Ibyaha birakorwa, ibyaha byarakozwe, ibyaha bizanakorwa ntabwo tubyifuza, ariko iyo wemeye Yesu ibyaha bivaho, ibyaha bita agaciro. Iyo ukijijwe ukemera ko Yesu niwe bugingo bwawe, ibyaha biratakara. Wa Mukristo wageze ku musaraba yarikoreye umutwaro munini cyane, wageze ku musaraba umutwaro umuvaho urahirima ku musozi, kuko yageze ku musaraba. Igeze ku musaraba ibyaha biratakara, igeze ku musaraba ibyaha bitakaza agaciro, igeze ku musaraba ibyaha birahanagurika. Iyo amaraso ya Yesu aje ahanagura ibyaha, uyu munsi turatangaza Yesu wapfuye akazuka. Ntimutegereze ko hazuka abantu ngo baza kubemeza. Murabwirwa n'abazima, Aburahamu ati bafite Mose n'abahanuzi nibabemere, kuko nubwo hagira uzuka ntabwo bamwemera. Ntabwo ari abantu bazemezwa n'uko hazutse umuntu, ahubwo bazemezwa n'uko baciye bugufi bakemera ijambo ry'Imana icyo ribasaba, bakihana ibyaha kandi bakemera Yesu ko aba umukiza w'ubugingo bwabo. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu, iri ni ijambo ryawe. Aburahamu yashubije uriya mutunzi amubwiza ukuri, amubwira yuko bafite Mose n'abahanuzi ngo babumvire. Abo barahagije, bafite ijambo ry'Imana barimo kubwirwa byuzuye. Ntabwo abazutse nibo babasha kuza kwemeza abazima, ahubwo Umwami Yesu ijambo ntiriba ritambutse urikoreshe kugira ngo abazumva batagufite mu bugingo bwabo bakwakire nk'Umwami n'Umukiza, babone agakiza k'Imana bazajye mu ijuru. Byabaje mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu, amen. Yesu niwe shuti yawe.